ndagira ngo sabe umuhanzi witwa Bulldog niba ari hafi Bulldog aze muri ijambo rigufi rwose nk'umuntu wabanye na Jay Polly agire icyo avuga muri uyu mwanya wo kumuherekeza. Ni umuvandimwe barabanye igihe kinini. Rakoze nitwa Ndayishimiye Bertrand, niyo mazina yanjye ababyeyi banyise. Iry'akazi ni Bulldog. Jay Polly rero yewe sinzi ko navuga ibintu byinshi cyane, uko ibyo ntamubwiye wenda akiri mu buzima sinabivuga wenda aka kanya. Twagendanye urugendo rw'ubuzima njyewe nawe, nta nubwo bwari ubushuti gusa, byari bimeze twari nk'abavandimwe. Twari turyama mu nzu nta kintu dufite cyo kurya, dufite nk'amafaranga nk'igihumbi gusa, tukavuga ati ariko tuzabikora tubone amafaranga. Twavukiye mu miryango idakize, yari imiryango iri aho ngaho, ibintu bya hafi aho ngaho. Tukavuga ati ariko tuzabikora, tugasunikana. Nanjye agahinda ntabwo kashira aka kanya, ntabwo bishoboka, kubera ko gufata umuvandimwe, umuntu mwaryamye ku buriri bumwe, mwasangiye ibyo mwari mufite ubusa, ukabona umushyize mu itaka, ni agahinda gakomeye cyane. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo buri cyahuriyeho cyose kizasogongera ku rupfu, cyose kizasubira ku mwami wabo. Yewe ndi umugaragu w'umwami, kandi nawe yari umugaragu w'umwami. Burya uzumva indirimbo ze, ntabwo wakumva indirimbo ze zirenze 3 utarumva avugamo ngo Imana yamfashije ibi, yankize hariya, yankoreye ibi cyangwa biriya. Niko twahoze tumeze, kubera ko niko twakuze. Icyiza nuko twagize base nziza, yagize ababyeyi nkamwe mwamubureze, yarezwe neza. Polly ntabwo yarezwe nabi. N'ibyo yazize naho bamushyize ntabwo ndabyumva, kuko sinanabyemera. Nzanabihagararaho kugeza ku munsi nzongera gusubira ku Muremyi nanjye. Ni ubusa, ni ibintu by'ubugoryi, ni ibintu by'ubufu. So icyo navuga rero njyewe aka kanya, ntabwo ndi bujya kuvuga ibintu byinshi cyane. Kabaka yari afite abakobwa 2 beza cyane. Kihebe none ukuntu ari umuntu nigutangaje, nta mugore wamubeshya ngo amuvangire, never. Abana be baba basa nkawe, ntago baba batandukanye nawe. Nicyo cyiza yari afite, ubwo ni ubugenge cyangwa n'Imana yaramuhereje. Twese uko turi aha ngaha, Fifi naguhamagara, Fifi ni Nirere Afisa, umugore wabyaranye umukobwa bita Crystal, umukobwa mwiza cyane. Haba Sharifa wabyaye Chloe, kuko Kabaka ari King Solomon, Imana yamwemeraga kugira n'abarenze umwe cyangwa 2. Ibyo ngibyo niko bimeze. Mwese muzatekereze kuri bari abana ba Kabaka, kuko yabahaye ubuzima neza cyane. Kabaka afataga abana be neza cyane, yabagaburiraga neza, yabambikaga neza, yabakoreraga imisatsi yabo neza cyane. Twese uko turi aha ngaha, njyewe Afisa nampamagara akambwira ati Bertrand, hari icyo nshaka, byagenze gutya na gutya, mu bushobozi buke bwanjye mfite nzagerageza kumwumva. My very good sister Sharifa nampamagara, nahoze mbwira Sharifa, mubwira abantu bakabaka ugomba kubahuza bari abakobwa 2, bakajya bamenyana, bagakundana, mukabumvisha imiziki yase, mukabamwereka ama interview yakoze, mukabereka ibitaramo yakoze by'agatangaza, kugira ngo nabo bazakorane iyo greatness yase. Ubwo icyo gitangaza se yari
babimenye, baba abantu batangaje nk'uko se nawe yari umuntu utangaje. Namwigiyeho byinshi, njye nawe nitwe twakoze itsinda ryitwa Tough Gang, kandi nzakomeza mbiharanire. Ibyo twashwaniye dupfa twayadushwana kubera ko abavandimwe niko bigenda. Nabimubabarire nkimenya amateka. Imana imubabarire nayo iyo yaba ari icyo yakoze cyayishimishije, Adonai Yehova Oduha umuremyi wacu azabimubabarireho, tuzongere guhura twese twishima tujya heza, kuko niyo nzira ya muntu twese nuko nkuko bizagenda. Murakoze cyane. arakoze kugeza murumuna wanjye aho agomba kuruhukira. Njye ntabwo nkiri kurira, nukuri ko Imana ntabwo nkiri kurira, simbabeshye, nta nubwo ari no kwihangana. Impamvu ntakiri kurira, namaze kubona ko Polly hari misiyo yari afite ku isi. Mu gihe yarayisoje yagombaga gushaka inzira ya bugufi acamo atararambirana ku isi. State Minister nawe yabivuze. State Minister niwe wavuze ati burya iyo umuntu acyuwe hari ibyo agikora ikiva bacyushije. Ntizibyo magambo rero, reka mbashimira kuba mwaje hano. Tuyishime Josue, reka tumushyikirize inzira ye ya kabiri y'ubuzima. Mu myaka 33 twabanye ari murumuna wanjye, yari imyaka yo kwiga. Ubu nibwo nafashe umwanya wo kongera kumva indirimbo ze umunota ku wundi. Abantu twagendanye mu modoka mwakomeje kumva indirimbo yitwa Ninde, sinzi impamvu iri kungarukamo cyane. Irimo ibintu biteye ubwoba, irimo ibintu wumva ukavuga utari kubona ibintu yabiririmbaga byagenze bikaniwe. Birimo ibiri kuba ubu ngubu, birimo ibiri kuba aka kanya, kuko atangira avuga ngo amarira yose mwarize muyihanagure, kandi yaririmbye muri 2016. Kubera icyo ari kubwira abantu ngo bihanagura amarira ngo nawo ubuzima burakomeje. Icyo bivuze kuri njyewe, uyu muhungu yari afite misiyo yamuzanye ku isi. Misiyo irarangiye, agiye mu buzima bwe bundi. N'izindi magambo yabo bari kutureba online, yabo bari hano, reka mbashimire mwese. By'umwihariko nkomeje kubona ubutumwa butandukanye bwo gusapotinga umuryango. Ndabashimira kuko biranyereka uburyo ki Polly akunzwe. Umuntu wohereje igiceri c'150 kuri mobile money yanjye, uwo muntu afite agaciro gakomeye kuruta umuntu wohereje amadolari 1000 kuri Western Union. Impamvu mbarutanisha twanazisanga mu ijambo ry'Imana. But the thing is, mobile money z'150, z'igiceri c'100, z'ibihumbi 200, z'ibihumbi 100, akundwa n'abantu mu bipimo bitandukanye. Byaba ari abifite nabo bagabana 500, akavuga ngo reka muhe 100 nyanywera icyayi, ariko mbe nzi ngo ndamushyigikiye. Reka rero mbashimire, iminota sinyirye. Tuyishime Josue yambere murumuna wanjye mwiza w'umugabo, kuko ari njye namubwiraga ngo nyura aha, akambwira ngo ndanyura, kandi handi yanyuze nkasanga niho bahita bavugana. Ariko ku cyubundi intege ku muntu kunyura aha anyura kandi arimo. Ubuzima buraryoha, twabanyemo mu bihe byiza. Yego, kandi reka nizere ko Imana yamwakiriye. Murakoze. Arakoze Uwera Jean Maurice, yatubereye intwari, yatubereye n'umugabo cyane. Ndise ko yabwiye ati gewe sinakibaye sinakirira, nanjye mu kanya namubonaga ari gukurikira indirimbo za Jay Polly. Bishobora no kuba arizo zakunze kumumara umubabaro cyane.